twagiriye ubuntu bugirirwa bake kumenya ubutumwa buheruka ariko ikibabaje umurenge wacu nuko twabwigunganye mu mitima twagiriye ubuntu bugirirwa bake kumenya ubutumwa buheruka ariko ikibabaje umurenge wacu nuko twabwigunganye mu mitima bwira abandi Yesu bamenye ubutumwa bahungura ke baronka amahoro bahunga amadini. Bavandimwe bakundwa, abaturikiza bakundwa, reka tubaramutse kandi tubasuhuza ngo Uwiteka bahire. Twabaramusiya ngo Mukama bahereze umugisha. Tugiye kwigana ijambo ry'Imana. Twaza kwega hamwe ikigambo cya Ruhanga. Njyewe tugiye kwigana nitwa Ndimubandi Benjamin. Kandi nyowe ndi Gadi Hategeka. Nk'abantu umubwiriza butumwa. Tugiye ababuriza bakugarurwa busya no bugorozi. Umugorozi ubwiriza ubutumwa bw'ivugurura n'ubugorozi. Mu butumwa bwo kugarurwa busya no bugorozi. Tugiye kwiga ubuhanuzi. Twaza kwega ubunabi. Ubuhanuzi tugiye kwiga kandi ubunabi bwo twaza kwega ni uburyo busohorera mu byaremwe. Aha bo kuba okuburukikirira umbihangirwe. Ibyaremwe tudategeka. Ibyo byahangirwe ebitari kubasa okwebembera. Bitegekwa n'Imana yo yonyine. Abo kwa Ruhanga wenka niwe uri kubasa kubikontrola. Iyi si muri kubona insege y'imuri kureba yaremwe n'Imana. Ruhanga niwe wagihangire. Imana ishaka kutubwira ikoresheje ibyanditswe byera. Rero Ruhanga naenda okutwegesa okurabira mu byahandikirwe biri kwera. Ariko burya n'isi nayo ishobora kutwigisha. Konka n'isi nayo nebasa kutwegesa. Ibiyirimo nabyo bishobora kutwigisha turamutse tugize amatwi yumva. Ebiryo mu nsegi nabyo nibasa kutwegesa kutwakubetuye n'amatwagarukurira. Reka dusome mu gitabo cya Yobu 12 umurongo wa 7. Mu kitabo cya Yobu 12 omushorongo gw'amushanju. Nuko ubaza inyamaswa nazo zizakwigisha. Ubuze nyamishoni ziza kwegesa. N'inyoni zo mu kirere nazo zizagusobanurira. N'inyoni zo mu mwanya nazo niziyakushoborora. Cyangwa uvugane n'isi nayo izakwigisha. Naje kugambana n'ensi nayo neje kwegesa. Kandi amafi yo mu nyanja nayo azakubwira. Kandi n'ebyenyanja umunyanja nibyija kugambira. Uyu murongo icyo tubwiye umushorongo go cyane gumanyisa. Nuko Imana ishobora no kuvugana n'abantu ikoresheje ibyaremwe. Ruhanga nabasa no kugamba n'abantu akoze ise byahangira. Yesu ubwo yari mu isi. Yesu byabi ari mu nsomo. Yenda kujya mu ijuru. Ariko yenda kuzo mu ijuru. Yabwiye abigishwa be ibimenyetso bizagaragaza ko agiye kugaruka. Akagambira abegiwe otumanyiso ebumanyiso ubwije kureberwa ari kwenda agaruka. Yavuze ibimenyetso bizasohorera muri za leta zo mu isi. Akagambo obumanyiso ubwije kurebeke muri za government zo mu nsi. Avuga ibimenyetso bizasohorera mu byaremwe. Kandi yagambo obumanyiso burije kuba ni burebekera mu byahangirwe. Avuga ibimenyetso bizasohorera muri societe. Kandi yagamba no bumanyiso ubwije kuba ni bushohorera muri society. Avuga n'ibimenyetso bizagaragarira mu myizerere. Yagamba no bumanyiso ubwije kuba buryo munyikiriza umujyi. Icyo rero tugiye gusoma ni ibimenyetso by'imperuka ariko mu byaremwe. Konkito kituruza kwega hari gishaha no bumanyiso ubwo mperu hazo mu Ruhanga yahangiye. Wabimenya utabimenya turi mu mperuka. Kuba kubano yenda kucikiriza ningashi utari kwenda kucikiriza turi umubwire bw'empero. Noneho ibyaremwe nabyo bishobora kutubwira. Byahangirwe nibasa kutwegesa. Ariko abazamenya yuko ari ibimenyetso by'imperuka ni bande? Konka shabo barije kubyetegereza ngo no rumanyiso bw'empero ubone ba. Muri Hoseya 14. Muri Hoseya eshure 14. Turasoma kuri ura murongo ngiye kubabwira. Umushororongo gwari kuza kutugambira. N'umurongo wa 9. N'umushororongo gwa mwenda. Hatubwira abazamenya bagasoma ibimenyetso ariko mu byaremwe. Abo mbabo abarije kumanya umanyiso umubyahangirwe ni baba. Uzi ubwenge wese ni uzitegereza ibyo. Oyina magezi wenka ni werije kwitegereza ibyo. Uwitonda wese ni uzabimenya. Kandi arkwetonda wenka ni werije kubimanya. Kuko inzira z'Uwiteka zitunganye. Abo ko mihanda ya Mukama nehikirire. Kandi abakiranutsi bazazigenderamo. Abahikirira we nibija kugigenderamo. Ariko abacumura bazazigwamo. Konka bari kushisha nibija kugigwamo. Mu byukuri ntabwo umuntu ashobora kumenya
ko ari ijwi ry'Imana riri mu byaremwe igihe cyose atayubaha. aho umuntu utakabasa kumanya ngo niraka rya ruhanga ryo mu yahangire kandi we atari kwereza ruhanga ikitinda. Kuko ibyanditswe bitubwira ngo kubaha Uwiteka nibwo bwenge kandi kuva mu byaha niko kujijuka. abo ko byanditse ibintu bigira ngo okumanya mukama nibo bwenge ningashirirwa amagazi. Rero ku rugo mu bibi niko kwitegereza. Ubwo ni muri Yobu 28:28. Ibyo nibasa kubishamo muri Yobu 28:28. Ibyaremwe Yesu yabivuze ate? Ibyangirwe Yesu we akabigambaho iki? Mu gitabo cya Matayo, mu gitabo cya Matayo mu gice cya 24, umushure ya 24 turasoma ku murongo wa 7 turongera dusimbuke dusome wa 29. Nituzakushoma umushoro gwa mushanju aza twaheza tushome no gwa 29. Hariho amagambo atubwira uburyo ibyaremwe bizahinduka. Rero bigandikirwe ibyo nitugambira uko bihangirwa birishe kuba biri. Ishyanga rizatera irindi shyanga, ihanganyije kuba nirwana n'irindi n'ubwami buzatera ubundi bwami, kandi ubugabe nibwisha kuba nirwana n'ubundi bugabe. Hazabaho inzara n'ibishyitsi hamwe na hamwe. Nije kubaho injara n'emisisa hamwe na hamwe. Umurongo wa 29. Kandi 29. Ariko hanyuma iyo umubabaro wo muri iyo minsi, hanyuma yo busasi ubwo mu birebe, uwo mwanya izuba rizijima, ubwiro bwa izuba riryarenga, n'ukwezi ntikuzava umwezi wako, kandi ukwezi tukurishe kwaka ngukurebeke, n'inyenyeri zizagwa, kandi inyenyeri nizija kugwa ziva mu ijuru, ziri kushumanizirwa mu ijuru, n'imbaraga zo mu ijuru zizanyeganyega, kandi by'amane byo mu ijuru nibyija kutengesebwa. Abantu benshi ntibazi ko ubu buhanuzi bwasohoye. Abantu bingi tore kumanya ngo bu nabo bukahikira. Aha dusomye ibintu bine. Aha twashome ibintu bikabina: ibishyitsi, imitingito, izuba kwijima, ubwira kabiri bwo mushana, ndetse ukwezi gushyirwa mu umwijima ntikugaragaza umucyo, hamwe no kwezi kuri kuzamo umushana kutereke ubwambe kuri kuzamo mwirima kutereka no mushana, ndetse n'inyenyeri kugwa, hamwe n'inyozi okugwa hansi. Ibi bintu ko ari bine byose byarasohoye. Ibi bintu binabyona bikahikirira. Ndetse mu gusohora kwabyo, umbiyo ko kwikirira kwabyo, Yesu avuze ko bizasohora nyuma y'umubabaro wo muri iyo minsi. Yesu yajyanga ubwa nyuma y'ubusasa bwo mu birebyo nibwo byona birikira. Uwo mubabaro yaravuze na karengane. Ubwo busasa byabe namanyisa no kubona bonesebwa. Kabubaha Imana. Kwakorirwe abari kutina ruhanga. Katangiye muri 538 nyuma ya Kristo. Okubona bonesa bari kutina ruhanga kukataniko mu mwaka gwa 538 bwa nyuma ya Kristo. Kakageza mu 1798. Okwiso mwaka gwa 10 rushanju 98. Kandi ibyo bintu nugusohora kw'imyaka 1260. Okonko niko kwicirira kw'imyaka 2026. 1260. 2026. Ubwo buhanuzi niho bwasohoye. Ubwo bunabini bwo bwahikira. Kuko atari bwo turi kwiga. Abako batije tugenderere kwega. Iyo mibabaro yafashe iyo myaka ingana ityo. Ubwo busasa bwakwase iryo myaka iri kwinganesyo. Yesu aravuze ngo mu iherezo ryayo ry'iyo myaka yo mubabaro ngo niho hazaboneka ibyo bintu izuba kwijima. Rero Yesu yajya ngo amuheru ubwo busasi ngo harya twereka ubumanyiso buri kwereka ngo izuba ryaza umwirima. Ibishyitsi n'ubu biracyabaho. Emisisa yo na hatiya nitucyagireho. Ariko igishyitsi cyabayeho kikanyeganyeza isi hafi ya yose. Omusisa ogwarabireho ogwatengesize nsi yona. Ndetse kikandikwa no mu mateka. Kandi ogwo musisa kukahandikwa history. Ni cyabaye mu 1755. Ecyabire umwaka gwa 10 rushanju 55. Ni igishyitsi cyitiriwe Lisbon. Umusisa ni barweta Lisbon. Ni umushyitsi watumye uwo mudugudu urigita abantu barapfa ibihumbi n'ibihumbi. Ubwo musisa ukatuma tawe nejo yona yashuye ko yahaho abantu 10,000 bahwaho. Uwo mushyitsi wageze mu migabane yose y'isi. Kandi ubwo musisa gukayika no bicweka byingi byensi. Kandi twasomye ngo bizajya biba hamwe na hamwe. Kandi twashoma ngo nibyija kuba hamwe na hamwe. Aho ni mu byaremwe. Aho no mu byahangirwe. Izuba kandi umushana ku itariki ya 19 2017 ukwezi kwa gatanu ogwezo kwa gatanu 1780 umuriro 10 rushanje 8 izuba ryarijimye. Rero umushana gukazaho mwiri. Ubwira kabiri buteye ubwoba. Abahubwira kabiri bwa bintu bisobwoba. Amateka agaragaza ko
ari ku manywa izuba ryahise ribura haba umwijima umeze nk'ukorwaho. History tugira ngo kaburi nyo mushana konka bukayikanibwira cyangwa abahinzi n'abakozi bandi barataha, abahingi n'abakozi bo mu office bataha, amatungo arataha, kandi enyamisho nazo zataha. nyuma y'amasaha makeya izuba rirasubira rirava. Rero bwa nyuma y'ishahanje umushana gwashobora gwaje. Icyo cyabaye ikimenyetso gikomeye cyerekana ko Yesu yenda kugaruka. Icyo kikaba kamanyisa kari kutwereka ngo Yesu Kristo ari hihi. Muri iryo joro mu kirecho ukwezi kwaragaragaye, ukwezi kukagerebeka, ariko guhita kuzimiza umucyo wako konka ikererezi cyo kwezi cyarebeka, haba umwijima w'icuraburindi kureko mwirima ndindi gwabaho. Ndetse ku itariki ya 13 aha biro 13 z'ukwa 11 o ku 11 igihumbi 1833 rukumi runana ashatu n'ishatu ku mugabane wa Amerika, aha mugabo aha nankaje ahari Amerika, inyenyeri zaraguye. Oho murya kacweka kamwe inyonyozi zikagwa, atari nka za zindi zakibona umwe, zitari inyonyozi nka za zindi ezakirebo, ahubwo zari inyenyeri zaguye ku buryo ngo ababibonaga basaga naho babona nta nyenyeri nimwe isigaye mu ijuru. Ababiri babyetegereza ngo bakarangira rukushanga gutine inyonyozi nimwe yasigara yigo. Icyo ni ikibazo kiriho cyabaye, icyo kibuzo kikabaho, ariko abatabizi konka batari kumanyebyo bazi ko ubwo buhanuzi tubutegereje mu gihe kizaza, ngo nibamanye ngo bunabobwe tubutegerize tibukahikira. ariko abasoma Bibiliya bazi ko ibyo byatambutse, konka bari kushoma Bibuli bo nibamanye ko biri kugendera iki. ndetse no mu gitabo cy'ibyahishuwe, mu kitabo cyo kushukurwa kwa Yohana ushobora gusomamo aya magambo mu gice cya 6 umushure ya mukaga. Hatwereka yuko byari byarahanuwe ko icyo kintu kizabaho kandi mu buryo bukomeye. Ni hatwereka ngo ibyo bintu bikabyagambirwa kubije kubaho mu muringo ogwo mutano. Turasoma mu murongo wa 12 umushoro ngo gw12 nuko mbonamo n'ikimenyetso cya 6 mkunarebeye yabumbura kamanyuso akamukaga, habaho igishyitsi cyinshi, habaho umusisa gw'amani, izuba ririrabura kikigurira, izuba ryayiragura nk'ikigutiya kiboheshejwe ubwoya, ekibabire barukise ubwoya, ukwezi kose guhinduka nk'amaraso, kandi ukwezi kwahinduka nk'eshagama, inyenyeri zo mu ijuru zigwa hasi, kandi inyenyeri zo mu ijuru zagwa hansi, nk'uko umutini iyo unyeganyejwe n'umuyaga mwinshi, nk'uko igiti cy'umutini cyahuha n'umuyaga uragarika imbuto zawo zidahishije. Rero ubujuma bwawe bugwa hasi butaka kuzire. Ubwo urumva yuko ubu buhanuzi bwasohoye muri uriya mwaka w'1833. Rero ubwo bunabini bwo bwahikira mu Rwanda 1833. Ese iyo ibyaremwe biri gusohoza ubuhanuzi, Imana ibishaka kutubwira ibiki? Ebangirwe byani bishozo bunabi ruhangaho nana kutugambira ki? Muri iki gitabo cy'ibyaduka byo mu minsi y'imperuka, mu kitabo cya Last Day Events, reka tugire amagambo dusomamo maze Imana idufashe tuyumve. Reka tugire bigambe twashomayo ruhanga twere tubyetegere. Turasoma kuri iyi page ya 29. Waza kushoma igipeji ya 29. Haranditse ngo, handikire hati, isi zasandazwa n'amazuku ari munsi y'ubutaka. Insineje kushandara ahabwe kube by'amane byo munsi y'ubutaka. Ubwo harashaka kutwereka ko n'ibirunga bizaturika. Nenda kutwereka okutanaka kwa birunga. Mu bihugu hamwe na hamwe, mu mahanga gatari gamwe na gamwe, ndetse n'ibitwegereye hamwe n'amahanga gatubikire. Burya munsi y'ubutaka dutuyeho harimo umuriro. Ahansi eyitake ritwireho hariyo umuriro ushobora gutwika abantu n'ibintu, kandi ago muriro ni gubasa kosya abantu hamwe n'ibintu. Izo mbaraga zikuzimu zizarekurwa, ago mana go kuzimu ngo nigisha kwimukibwa, zigasohoka bikomotse ku mitingito, gimukibwe ahabwo musisa gw'amano guribaho, zizaheha ubutunzi bwarundanijwe imyaka myinshi. Nibyije kumaraho ubyo bugige by'abantu baruhira imyaka myinshi, mu gihe ba nyirabwo bicishaga abakozi babo inzara, kandi ababendi babutunga ubwo butungi ngo abakozi babo bakaba bisaga injara. Ntabwo ari imyaka myinshi ishize, cyahuriyeho imyaka myinshi, n'aha hatwegereye muri Kongo hari igoma ikirunga gituritse, nampa hiyagamahanga gitu muri Kongo hakabarukaho uko kubaruka uko byo buhangwa. Uwo muriro waturutse mu kirunga watwitse ubutunzi n'abantu, ikirunga kimwe kikaretwamo umuriro gwa Yesu y'abantu, kandi ngo ubwo butunzi ahenshi buba bwaragwijwe nuko ba nyirabwo bicishije abakozi babo inzara. Rero ngo ubwo bwiga abantu bingiri babutunga barabiro mu mihanda mibi no kwisa abakozi babo enjara. Ijambo ry'Imana ritubwiye icyo kintu. Ikigambo cya ruhanga cyatugambire cy'intecho. Reka dusome ku ipaji ya 32. Reka tushoma
pege eyashatu ni ibiro mu kitabejo. ibyago by'Imana kuri ubu byatangiye kwisuka ku isi Ebibonaboneso bya Ruhanga ariyo ubu bimwe bitanikira kunagwo munsi bigahitana amazu y'agaciro gahebuje kandi biriyo nibishenya amaju agabeyi y'amani nkaho ari umuyaga ugurumana uvuye mu ijuru. nangwa no basa kugira ngo no muyaga gw'amano gwarwo mu iguru. Mbese ibyo byago ntibizakangura ingirwa y'Abakristo ngo bizitere gutekereza. Mwemisha byo bibonaboneso tibije kusimura aho abari kwetera Abakristo ngo bibase kubaretera okwitegereza. Ibyanditswe bitubwira ko impamvu ibyaremwe bisohoza ubuhanuzi ngo barubwira ngo ingirwa y'Abakristo abibwira ko ari Abakristo ariko atari bo babashe gukanguka mu bwenge. Ngo byo nabi ecyo kutuma Ruhanga yegira ngo bikire no kugira ngo abari kweta Abakristo kandi batari bo basimuke bamanye ekiri kugenda omisha. Imana yemera ko bibaho kugira ngo isi igire icyo yitaho. Ruhanga nayikiriza ngo ibyo bibeho kugira ngo yense manye eki afkayo kandi abanyabyaha batinye ndetse bahindura umushyitsi imbere yayo. kandi abanyabibi batine kandi batetemera omisho ga Ruhanga. Abanyabyaha ntabwo batinya konka abanyabibi bote bari kutina iteguro yo kwihana ingeso mbi nta birimo konko kwetekatekera ngo betise bibi byabo ti kuri yo kandi bitwa Abakristo kandi nibetwa Abakristayo. noneho ikibazo gikomeye konka ikizibu cy'amana nuko n'abiyita ko bakorera Imana nabo bari kweta ngo bakorera Ruhanga aho batabwirije abantu ngo bamenye akaga bagezemo, aho bakwene baburira abantu ngo bamenye akabi akaborekerire, ahubwo babigisha uburyo bazaba batunzi, kurekane babigese ko barishe kuba bagiga, uburyo bazabona akazi, okubarishe kubona umurimo, ndetse bajya kumva ngo muzaze tubasengere, babagira ngo mwije kwisha tubashabire. uwabuze umugabo azamubona, ngiwo wabuze rwo mushije no isha kumubona twakushabira, uwabuze akazi azakabona, niwe tino murimo isha tukushabira gubone, uwabuze imodoka n'inzu bazabibona, ngiwo mpaho utine motoka mwene tukushabira no bibona. noneho ubwenge bw'abantu bukaba bwisetinze ku butunzi gusa. Rero abantu bo amagazi gabo garyabyo bwiga kusha, naho gutekereza kwihana no kwitandukanya n'ibibi nta bihari. konka abantu bacyatekereza ngo betise bareke bibi bagarukira Ruhanga. abavuga ko ari ababwiriza niba binanirwa Imana izabwiriza abantu ikoresheje ibyaremwe. Rero ababuriza bo baremirwe Ruhanga we naza kukoze se byahangirwe ayureka abantu ubona ko butwikira. Kubw'umurimo udasanzwe ugaragarira mu byaremwe, ahabwo umurimo ugutari gwa burijo uguru kurebekera mu Ruhanga yahangire, Imana izatamaza imbaraga z'abashidikanya. Ruhanga naija okushwaza amana gabo bari kubanganiza, ibashyirira habona ibyo ihishurira ku mugaragaro mu ijambo ryayo. naija kubatera hari kurebeka butangari Ruhanga ari kutwereka kurabira mu kigambo. Mu by'ukuri ijambo ry'Imana ritubwira yuko ibyaremwe bizahinduka. Mu mazima ikigambo cya Ruhanga gitwereka ngo byahangirwe nibyisha kuhinduka. Ijambo ry'Imana ritubwira ko mu bizagaragaza yuko ibyaremwe biri gusohoza ubuhanuzi. Ikigambo cya Ruhanga kitubwira ngo ritumanyisa ngo ibyahangirwe birimo n'ibishoza bunabi. Harimo n'ikindi twasomye muri Bibiliya ngo inzara. Hariho n'ikindi twacishamo muri Bibuli ngo haryabaho injara. Inzara ngo izaba hamwe na hamwe. Kandi injara ngo nejya kuba buceka bumwe na bumwe bwense. Ese inzara izaterwa n'iki kandi abantu bahinga? Mwene ushenjara yo nejya kuretwa ki kandi abantu bari bani bahinga. Hari byinshi bizabitera. Arekiri leta bizibebyo. Ubutaka buzasaza. Itaka nirgisha kukura. Igihe abantu ubutaka buzaba bumaze gusharira, rero itaka kuri rimara kucukuka, baziyambaza n'ibindi byose bakoresha kugira ngo ubutaka bwere. Abantu nibisha kuza kugura efumbire yo kutoma ubutaka ngo bakayeza, ariko mu by'ukuri nabwo imyaka izagenda iba mikeya. Konka nabwe imyaka eryayange bemike mu minsi itari myinshi, mu biro bitari byingi munonga, abantu barahunikaga, abantu bakabatekaga mu bitara, bakagira ibigega, rero bagira bitara bahunika, umuntu akarya imyaka indi kazera ya indi ya mbere igihari, umuntu ariye byasharwire ashubayeze bindi no mu bitara hacariye byahunikiye. ariko buno mu by'ukuri umuntu aragenda ahaha ikiro kimwe, konka amazima gariho hato umuntu nagenda nashaka kiremo, kandi nabwo wahaha ikiro kimwe ukaba wabaye umukire kuko hari n'utagifite. Na washaka cyo kiremwe nabwiwe uburyo mugiga abo ko harono n'ijoro kurara kwe abo kubatayine bushobozo. Iki ni kibazo kizagwirira isi. Rero eco nico kizibu ekiri kuza kugwerenza. Ariko noneho hazabaho n'inzara yo kubibura burundu. Konka munonga nije no kubaho injara yo kuburebye byona. Igihe abantu bari bategereje izuba, abantu obuna ko bategereze menjura, imvura igwe irenze urugero. Rero injura egwe bakandi babategereza umushaka. Igihe abantu bari bategereje ngo imvura igwe imeze imyaka, rero ubwo abantu babategereze ngo injura yo egwe ekameza ebihingwa, hazajya hava izuba ry'igikatu ryumishe n'iyari iteye. Rero umushana gw'amani nigwije kujwa, rero gomese
nebyombi byo ebibahingire icyo kizaba ari ikibazo gikomeye cyane. eco kizibu kiryabe cy'amani munonga abarumbya imyaka bitewe n'izuba ni benshi, abari kurumbya ebihingwa byabo ahabwo mushana ni bingi munonga. mu gihe gice kimwe izuba ryabaye ryinshi, mu kindi gice imvura ikaba yarabaye nyinshi, yarabaye umurenge. Omukacweka kamwe bari muri bataka ngo babuzirwe injura bino mushana, umukandi kacweka ni bataka ngo amizi injura yaza kubamara. Noneho urabona ko iki ari ikibazo kizatuma inzara yiyongera. Eco norengo nekizibe kirije kutuma injara yakanya. Ariko kubasuzugura Imana konkari yaho bari kujoga ruhanga, hari ikindi kizatera ibyo byago. Hariho akandi kazibu akaribahikaho. Reka dusome muri Yoweri. Reka turanze muri Yoweri. Iyi si yacu irahumanye, ensi yitu yahikaho, kandi Bibiliya itubwira yuko ihumanijwe n'abaturage bayo. Isikira bagabagitwire. Reka turasoma mu gice cya mbere cya Yoweri, mushura yo kubanza ya Yoweri umurongo wa 10, kandi no mushorongo gwikumi haranditse ngo handikira hati imirima yononwe, emisiri yashishikira, igihugu kirirabuye, kandi ihanga ryona ryiragwire, kuko imyaka yangirijwe, ahubwo kuba ibyo buhingi bishyishirwe, na vino y'umuhama yakamye, kandi na vinyo yo mutahe nayo eruhireho, kandi amavuta yerayo yabuze, kandi amavuta ga olive oil tigasharebeka. ni mu mwarwe mwabahinzi mwe, nimwe shware imwe abahingi mwe, namwe abahingira uruzabibu, nimwe bari kuhingira emizabibu, ni muboroge, nimwe ni murire, muri ingano na sayiri, muri rengano hamwe na sayiri, kuko imyaka yo mu mirima irumbye. abo ko imyaka yo mu Misiri ebire kirumbo. None sizarumbishwa niki? Rero kirije kutuma yarumba niki? Kuri uriya murongo wa 25 gice cya kabiri, mushure ya kabiri mushure wa 25, haranditse ngo handikire hati nzabashumbusha imyaka inzige zariye, nije kubaha imyaka eyenzige zarire, niyariwe n'uburima, hamwe nayo twoko two burima twarire, n'ubuzukira, hamwe no tundi twoko otwe nkwigwa, ndetse baravuze ngo nakagungu zangabo zanjye zikomeye nabateje, hamwe n'akandi gakoko kari kwatwa kagungu n'ingashi abasurukare abariba atizensi. ubwo ni ukuvuga ngo Imana iyo ishatse gukomesha abantu no kubacecekesha no kubagaragariza ubwibone bwabo budafite ishingiro, ruhanga kwa rwana yenda kwereka abantu ngo kwemanya kwabo okwepaka kwabo tikwina ukwemerire, iyiboherereza ingabo zayo iravuze ngo nutwo dukoko, nayohereza amahege nitwe twatukoko otumuri kuranza turiyo mu bihimba n'ahandi tutari kubasa kurugamo. nawe tekereza ibirayi ibibazo bifite, nimwe murebe okwe monde hatiya ziri, kugeza ubwo n'intusi zifatwa n'udukoko, nimuranze nimwe endezo mu miti ezabeta kabagaho, inda zikaza mu ntusi, intusi zikuma, rerenda zije mu miti rere miteyoma. abafite intoke, igihingwa cyitwa urutoke cyagiye kirimbuka bitewe nuko cyarwaye, abino rutoki ni mu manya wiruta okuyatahiremo emitumba yona ekagware karimbuka. iyo ndwara yayo abandi bayita ngo ni kirabiranya, ubwo n'abandi bafite uko bayita, ubwo burwire ngo kuyagamba kirabiranye mu Runyarwanda na wiruta mu rujungu. ubwo murabona ko ari ikibazo gikomeye cyane isi ifite. Rero eco nicyo kizibu cy'amani ecensi eyine, inzara izaba nyinshi, kandi injara neja kukanya. muri Luka mu kitabo cya Luka twasomye ko hari n'ikindi kizahaba, twashoma ngo ihine n'ikindi kirije kubaho. twasomye yuko hazabaho n'ibyorezo, ngo nije kubaho indwara ezitari za burijo. ni mu gice cya 21 umurongo wa 11. Rero umushura iyi 11 mushorongo gwa 21 mushorongo gwa 21 ogwi 11. kandi mu isi hamwe na hamwe, kandi umunsi hamwe na hamwe hazaba ibishyitsi bikomeye, haryabaho imisisa egumire munonga, kandi hazabaho inzara n'ibyorezo n'indwara, kandi haryabaho injara n'indwara ibyorezo by'indwara, hamwe n'ubumanyiso bw'indwara, hazabaho n'ibitera ubwoba n'ibimenyetso bikomeye biva mu ijuru, haryabaho biri kwisobwoba n'ubumanyiso bw'Imana buri kurugo mu ijuru. bana b'Imana, indwara z'ibyorezo zirahari, bana ba ruhanga endwaire ezitari za burijo zikanyire. iyo bavuze ngo ibyorezo, bana bagamba ngo oburwire butari bwa burijo ni indwara ifata benshi, no burwire buri kubasa kwatira kimwe abantu bingi, ikica, kandi ubwo burwire bukabita, ndetse rimwe na rimwe n'imiti yayo ikaba itizewe. rero ubwo burwire batarahuke kubonera mu bazinka za Ebola. urabona ingero icyo kureberaho hari nka Ebola, hariho nka Ebola ejo iteye ubwoba muri iyi si yacu, ni isobwoba muri jinsi yizo. hari kansere, hariho kansa, hari diyabete, hariho shukari, ndetse
indwara z'ibyorezo zo ntizibarwa. Urwiro bwa butindirwe mibazi bwe ni bwingi munonga. Murabona na sida, hariho na sirimu n'izindi ndwara tudashobora kuvuga aka kanya ngo tuzirangize. nabundi burwira bwinge butakugamba ngo tuheze. Zica benshi, buri muri bwita abantu bingi, zirakomeje kandi bugumizemo, kandi nyinshi muri zo abaganga bavuga yuko nta cyizere cy'imiti ihari. Kandi ubwinge muri bwo burwire abashaho bagira ngo utariho bwese bwo kugira ngo nubasa kugira umuntu unaza gukira. Ikibazo gikomeye cyane kizibu cy'amani munonga nuko ibitera izo ndwara nubwo kuba biri kureta uburwiro bwe abantu babikunze urukundo rwinshi. Nibyo abantu bakunzire munonga. Ibitera izo ndwara nibyo abantu bakunze. Biri kureta uburwiro bwe abantu byo bari kukundo mu nsege. Abantu bakunze kurya ibitaribwa, abantu bakunzire kurya ibyo bitari kuribwa. Abantu banga ibikomoka mu butaka bagakunda ibikomoka mu matungo. Abantu nibanga ibyo biturukingo biri kwemeza mu butaka hazabo wenda ibikomoka amatungo. Kandi mu by'ukuri ibyo bikomoka mu matungo bifite uruhare rukomeye cyane mu guteza indwara. Kandi ibyo bikomoka amatungo nibyo biri kubasa kuturetera uburwire. Murabona yuko isi yugarijwe n'ibibazo biturutse impande zose. Ni mureba ngo ensi etorwirwe nebizibe biri kuretwe shona neshonda. Izindi ndwara nyinshi ziterwa inkunga cyangwa se ziterwa ikizitera nuguhangayika ko mu bwenge. Ubundi uburwire ni buhagirwa n'ingashini buretwa entekateke zo mu magezi. None ibihangayikisha abantu biragwiriye. Rero bikwemereza mitima y'abantu bikanyire. Hari abakeneye ubukire kandi ntibabugereho. Hari abari muri baramaranira ngo bayikabugiga haza bahinda batabuhishira. Ico ni ikibazo. Ejo neshonga. Hari abafite imitima mibi batanezezwa ko hari ababasumba. Hari abine mitima mibi binitima batari kwenda ngo hagire abakira. Bakabura ibitotsi. Rero barara batagweje. Hari abafite abana babaguye nabi. Hari abina abana aba bari kubi bigatuma badasinzira. Barara batagweje. Hari abafite abagabo cyangwa abagabo bafite abagore batumvikana. Hariho abakaza bina bashija ningashi abashija bina bakazi aza batari kurizinga. Ico kikaba ikibazo. Ejo neshonga. Ibyo bihangayikishije ubwenge bw'abantu ni bimwe mu bituma indwara ya diabete yiyongera, ni bimwe mu bituma indwara ya kanseri yiyongera n'izindi ndwara tutavuze. Ibyo bikwemereza imitima abantu nibyo bitumire uburwire bwa kansa bwakanya, uburwire bwa shukari bwakanya n'ubundi burwire butagamba. Abantu bakunze ubusambanyi, abantu bakunzira ubushambani. Niyo mpamvu ntago ishobora kubaho ngo gitume iyi ndwara ya sida igabanuka. Kine cyagukorwa ngo tubase kucendeza uburwire bwa sirimu. Icyo nacyo ni ikibazo gihari. Icyo nacyo ni kizibe cyese. Indwara z'ibyorezo ni kimwe mu biteye isi umushyitsi. Ubwo burwire butari bwa burije nibwo butini sense bwa gihama. Ariko igihe cyose tuzizera Imana izadukura muri aya makuba. Konka twikiriza ruhanga naje kutujune bizibebyo. Icyo dusabwa gukora mu gihe gisa n'iki ngiki. Icyo turimo dushabwa ngo tukore umubuna kunko. Yesu yaravuze ngo ibyo nimubona bibaye. Yesu wakatugira ngo kumurebe ibyo byo. Icyo tuzaba dusabwa gukora nicyo tugiye gusoma. Ngo kitubane tushabwa gukora reka kitishomera. Kandi tugahenda abantu bose badutegeye amatwi. Kandi turimo nituhenda twinginga abantu bona baturikize. Ubwo Imana ikeneye yuko tugira icyo dukora twemere tugikore. Ngo buruhanga ariko yatenga ngo tugire icyo twakora reka twikirize tukikore. Turasoma muri iki gice cya 21 cya Luka. Twaza kushobora tushomera Luka eshure ya 21. Umurongo wa 31 haranditse ngo. Kandi umushorongo gwa 3 ni gumwe ni gutugira guti. Nuko namwe nimubona ibyo bibaye. Nimwe kumuriranze ibyo byaba. Nuko namwe nimubona ibyo bibaye. Nimwe kumurebe ibyo byaba. Muzamenye yuko ubwami bw'Imana buri hafi. Uje kumanya ngo bukama bwa ruhanga bwireye. Ubwami bw'Imana buratwegereye. Ubukama bwa ruhanga butwikireye. Ugiye gushyiraho iherezo ry'ibibazo byose. Baza kutaho muheru rwe bihangirwe byose. Ibyaha bigiye gushyirwaho iherezo. Bibi byo nabyaza kutebwaho muheru. Nta rindi herezo keretse ababikora na Satani bibatera kuzacirwaho iteka ryo gushya. Kino muheru gwa kuboneka shanaba bari kubikora na Satani ari kubireta kwisha kunago mu igehena. Maze ababyanze bakezwa bagahabwa ubugingo buhoraho. Rero ababayangire bibi bakikiriza kugumisiriza bakeze bwa bahebwa amagaragata. Tukaba mu bwami bw'amahoro n'umutekano. Tuje kuba mu businge ubutariho. Ikindi tugomba gukora, ikindi kituri kutekwa gukora, turasoma ku murongo wa 36 eshure ya 36 haranditse ngo handikire hati ni igice cya 21:36 murongo 2 omushorongo gwa 36. Nuko rero mujye muba maso nabwo icyo mugumeni mureba musenga iminsi yose mushabo butoshi kugira ngo mubone uko murokoka ibyo byose byenda kugira kubaho. ngo base kurokoka ibyo byose biri kwenda kubaho no guhagarara imbere y'umwana w'umuntu no kwemerera mishogo mwana wo munzu. Mu by'ukuri icyo tugomba gukora nukuba maso. Icyo cyemere kubana tukora no gumana tukirinda ibibi. Twirinde ibibi. Tugasenga ubudasiba. Tushabo butosha kugira ngo turokoke bira byose byenda kubaho. Tubase kurokoka ibyo byona ibiri kwenda kubaho. Abadutegeye amatwi mwese Imana ibahumugisha. Aba baturikize mukama woherezo mu gisha. Ijwi ry'Imana ryumvikanira mu byaremwe. Irakari ya ruhanga iri muri ruriro muri yahangire. Turyumve kandi turyumve.
turyumve reka turuhurire kandi turyorore kuko ngo umukuru ndiho ahubwo kuba umukuru ruhanga ndiho ari kuvugana nabo yari bamusuzuma nagamba nabo wiyahangira bari kumushora reka twumve kandi twumvire reka tuhurire kandi tuhurire duhinduke mu mico tuzabona ubugingo duhinduke mu ngesho twishe kubona amagara gataho Imana ibaha umugisha mu izina rya Yesu mukama bahereza umugisha mu izina rya Yesu wagiriye ubuntu bugirirwa bake kumenya ubu butumwa buheruka ariko ikibabaje umurenge wacu nuko twabwigunganye mu mitima twagiriye ubuntu bugirirwa bake kumenya ubu butumwa buheruka ariko ikibabaje umurenge wacu nuko twabwigunganye mu mitima